ndimo kwibaza niba ari abantu batagira ingano cyangwa se niba ari kwa kundi hakunze gukoreshwa ibitangazamakuru bakerekana ibintu bakabivuga bwacya anyete yitoze yakorwa bagasanga ibintu atari uko byari biri ariko mu matwi y'abantu hagasigaramo yamashusho yo ku televiziyo sinzi namwibuka umwana bigeze kwerekana yuko ngo arimo kuraswa n'abantu benshi ndagira ngo mbibutse n'urugero ibyo bintu byaje gukorwa hanyete basanga byari montage ariko icyo cyari ikintu kimwe yari ka hari nibindi bijya bibaho kwera ko nicyo navugaga Israeli n'u Rwanda rugomba kubyitegereza Israeli iyo ipfushije birababaza ariko akabwira ngo ihangane ariko umuntu bishwe na Israeli aba navuga ngo abagira amahirwe kubera yuko icyo gihe wahita ahabwa agaciro akenshi ahabwa agaciro karuta akundi wese wa urabyumva urumvikana na abusitabaze kandi icyo mvugeho reka tuba tuvuge ngo umuntu yapfa ari umwe bapfa ari babiri bapfa ari ijana ubuzima bw'umuntu burakomeye principe nange turayemera hanyuma tubanze tuvuge tuti Israeli koko rimwe na rimwe gitera ariko nagira ngo maze bibutse ko niba nabyumvise neza aravuga ko Israeli isa nahirengana rimwe na rimwe hari ubwirengana hayikora amakosa kenshi ariko usanga bayikorera n'u Rwanda nuko bayikorera imizigo irenze iyo yikoreye kandi iyo yikoreye nayo nishyano ryose nagira ngo maze sabe agire ugire icyo avuga ariko abanzu Emmanuel turebe ibikorwa by'abarebwa n'intambara ya Israeli kuzukuri ari muri Israeli kuzukuri ari muri kwaratubaza nkano ari muri Israeli ari muri Palestine nindu dakora intambara numwana wabashije kugenda yaba porteur wa bomba muri Israel ndiza ko tari ko bimeze muri Israel muri reality byo nabonye ntago ariko bimeze ariko abo barwana nabo niko bameze ariko se wafasha iminante hari ariko warubishyizemo n'ingo imyango mpuzamahanga ikavuga ibikavuga ibi sinjya mukuri ukuri burya kubuka imana umbaza uko abantu yenda ko kubakura aho nga kwica nicyo kiba kigenderewe ndagira ngo mbanze impera aho ngaho sisa voilà tubanze turore kigenderewe niba barabaza gushyira ku mateleviziyo puis abantu basigaye twarabaye imbata zabashobora gutanga amakuru menshi kandi vuba no n'uburyo bwo kuyasesengura bukaba ubundi bamwe ntibabugire so icyo ndora rero kwica umuntu ku bwanjye bica babiri bica batatu ikigenderewe n'usu kwica ndareba ikigendererwa gituma bibi ni ukuvuga ngo twugarijwe ni menace wa kisiki ariko se byasobanura b'abana b'abagore b'abasivili bapfuye muri gaza reka nkubwire amabombe n'ejo bundi igihe hariya yoherezaga amabombe muri gaza ntabwo byabisobanura kandi tunumvikana ngira amahirwe yo gukorana n'abantu benshi bo muri icyo gihugu n'abari hanze hari benshi babyamaganye baranababara cyane ariko bakavuga bati ikibazo nuko uko Israeli ibayireba na pression imbaraga zigerageza gukoreshwa mu bihugu bituranye na Israeli kugira ngo bigire ukundi byitwara cyane cyane niyo Hamas itera amabombe biratuma muri Israeli abantu batora cyane bariya bategetsi bifuza gufunga ibi mu gihe cya intifada gihe yari ikomeye nageze muri Israel habaye amezi atatu ukabona hari ya mbere hari ya mbere n'iya kabiri muri za 89 ahubwo ni ya mbere ukabona abantu abana urubyiruko cyane cyane rutera amabuye noneho bakaraswa n'ibisasu bikomeye cyane bigaragara yuko Israel yakoreshaga ingufu nyinshi cyane ku banyantege nkeya ariko byari na strategique ntekereza ku Palestinien niyo image bashakaga kugaragaza noneho bo kwizera nabo ingufu cyane bakagenda bose yena ntibabanze ngo abishyire ku munzani perception biri butange kuri communauté internationale ntekereza ko rero koko abayobozi ba Israel bagomba kongera gusesengura bakareba igisubizo baha ikibazo iki niki iki kitaremereye kitaremereye kitarenze ibyagumye naho gupfa ko y'abantu bari mu ntambara gupfa abantu barapfa haba muri Israeli haba muri Palestina haba batera Israeli haba Israeli nayo batera hari abafata ibyo byemezo ese abo bafata ibyemezo byo nta bikomere baba bafite barabifite abayobozi reka tubanze duhije amajambo
ejo bune nari muri Libane mu nama nabonye abayisraheli mu byukuri cyo navuga Israheli abayobozi urabavuze nasanze bafite ikibazo bafite ikomere pe n'amadecision bafata bayafata kubera ibikomere mukuri baba mu muco culture of revenge iba umuco kwihora ubarimbo niko bameze niko batekereza ikibazo kize ariko ntago nanjye reka mbikubwire abantu bose bitse kabine yari yabaga muri vengeance Shimon Peres yari umuvugire umufashe ijambo vengeance mbumva mikiri negative no kwihorera kandi kwihorera ntago nagihugu cyabaho kihorera ubwo rero ni umuco bibire mu muco ndabivuga uko nabibonye uko twaganiraga n'abantu babaho bafite icyo kibazo cyane ku buryo nk'uko ushatse gukiza Israheli wakiza mu buryo bwo kubarera mu buryo kubigisha kuko ibikomere bafite n'ibyi bya historical ibyo byaje amateka icyo kibazo abanyabwenge muri byo berekanye ko traumatism ihahamuka cyangwa ibikomere biba intergenerationnel bishobora kuva ku generation bijya ku rero rero ibyemezo byafatwa n'abariho none ntabwo kuri yo teori yihahamuka n'ukuri yera wabivana umaje ushobora gufata icyisangiza n'abana bacu uvuga uti mwoka byaramwe nabonye ishyano ngewe ngiye kubaka amahoro nkeka ko hari abahagaze aho ngaho nkuko hari undi ushobora kuvuga ngo nabonye ishyano ariko kivelape ngo prepare la guerre gushaka amahoro ngo ategure intambara ni uburyo bubiri butandukanye niyo mpamvu nongera mbasabe ngo twibuke yuko Israeli ari igihugu kirimo abantu benshi kandi yagerageza kubaka demokarasi harimo abashyigikiye ingufu harabangwa ingufu zacu zikoresha ahubwo twubaka amahoro tunafasha n'abari abapalestiniya gutera imbere twizera ko umunsi umwe tuzabana turi bihugu bibiri leta ebyiri zitandukanye kandi zifite amahoro ijwi ryawe rirumvikana uyu munsi ntabwo ari ryo ryumvikana kubera ko hari ibibazo ariko rirahari kandi njyewe mpamya yuko naryo rishobora kuzura niba tutabaye ibigwari ngo isi itererane bariya abantu Dr. Magambo make cyane hanyuma twaseze nabaze mbanze mbabwire ubushakashatsi bukozwe mu minsi ishize cyane cyane bugaragaza statistique noneho muri Israel ubwayo abashaka amahoro ni bande ese n'abashaka kuwa mugani iyo violence dukomeze duhangane bigaragara ko abarenga 60% barashaka amahoro mureke duse n'abagaruka mu Rwanda ese kuba ibikomere bitayakize bishobora kuba byagira ingaruka ku byemezo bifatwa n'ubuyobozi icyo kibazo twarakirangije Burundi cyangwa gishobora kuba kikigaragaza hamwe na ni process twaratangiye twaragerageje ariko ntaho birangira dufite ibintu bifatika byasohotse nk'umusaruro w'ibigeragezwa yego icya mbere nuko tudashyamiranye tutarwana abantu batihorera cyo ni ikintu gikomeye cyane none ibyo tutari twagiye kandi ibyo twubaka tubyubakira hamwe ariko ibyo tutarageraho twarebye ibikomere nk'umuryango bimwe asumuta yakomeje kutubwira nk'ishyanga igihugu ariko hari ibikomere iryo shyanga cyangwa icyo gihugu kigizwe n'abantu buri wese ku giti cye afite ikibazo tubibande ku bayobozi nabo barashize utekereza se barenzaho ngo ibijumba byere bayobore ariko uwo mwihereranye iyo kubwiye usanga ngiye gukoresha ijambo riba ariko risobanura umutima uraboze ibyo bikomere ntago biromorwa ngira ngo umurimo unakomeye naho ngaho kongera kwicara tugasasa inzobe abantu benshi bakomere tuzi ikibazo bafite muri iki gihugu ntago batura abayobozi bujya bashinzwe gukemura ibibazo domaine de type collectif niyo mpamvu bahagarariye intere collectif rusange rero hari ibi bisubizo rwose bya trauma collectif byabaye gushyiraho amategeko hano bongera kugaruka mu kwica kubanisha abanyarwanda ibyo au niveau collectif turabanye turaturanye turasengera hamwe turiga mu manyuvirisi hamwe turi mu byacu watanukendwa hehe bose baraho ibyo rero ni collectif ibyo ni leta burya priorité ya leta iba ni collectif yego noneho rero ibyagarutseho ni umuntu kuko n'ugira utyo ukumva umuntu ikigoroba yatikubiye tugume kuri leta tube tugumye kuri leta n'ubutegetsi uravuga uti ikigomba gukora ni ukuvuga ngo ibintu ntibizongere kuba turafata n'ibyemezo buretse ndanyize kubaza ikibazo mu byemezo ifata ese dufatiye ku bikomere byabaye ntinagera naho ivuga iti ibi ndabibujije kugira ngo ntibuzare urugero batanga ni nko kuvuga ngo murambwira niba ari byo cyangwa atari byo amashyaka menshi tugomba kuyashyira mu murongo
ntazongere gusakuza ngo azane amacakubiri abantu bakavuga bati abatavuga rumwe n'ubutegetsi bacecetse kubera ibikomere bitakize ashaka nigeze mbamo mu yari hano mu gihugu niyo narindirimo mu buryo butazwe nakoraga ahantu bansaba neutrality hagira aya nari nyima ariko nterekana cyane ko narinzi ko ndi buyizire ariko amashaka ishusho yayo ntabwo yibuka imana ntabwo nayemerera bongere bayonete hano induru ku munwa amashara imipanga ntabwo nayemerera niyo mpamvu rimwe na rimwe n'igitugu kibangombwa iyo ugira ngo ugire ibyo ukize wibihunga namanwe rubibaza kubwanjye arabizi ibye bimwe mu byemezo nyine nibiva mu by'abantu babayemo nta ubihunze amashaka deshene wewe wayatangira ariko ntabwo nshaka amashaka nka sederi cyangwa se na emerende kubera yuko tuziko byatugejeje habi ariko sinungura abantu nimbabwira yuko ibyo dukora byose uyu munsi kugira ngo tuzabashe gukemura ibibazo n'igihe kiri imbere nuko twese tuvuga kuri Israeli tugomba gutangira gutekereza kuzubaka ukwishyira ukwizana kutangiza cohesion sociale kandi ni ibintu byubako ntago dushobora kuvuga ngo amashyaka turayasezereye burundu ngo tuzabashe gukomeza kwiyubaka nk'igihugu ntago twavuze ko twayasezereye wayaha umurongo ukanashyiraho umuyoboro akoreramo ukayafasha kubaho muri dialogue politique apana gutanga kubaka nta nubwo ari umuntu umwe nta nubwo ari umuyobozi si n'umunyamakuru si n'uwigisha muri université si n'umuturage ni process ni kintu cyubakika kigafata n'inzira ndende reka twumve madame bazigaga iki rugero watanze ni rugero koko rubigaragaza ko ibikomere bitarakira bishobora gutuma ufata icyemezo rimwe na rimwe yenda kitajyanye n'amahame mpuzamahanga niyo forum y'abaparti tuvuge kuvuga ko tugendera kuri consensus ni byiza muri iki gihe turimo ariko se ntibishingiye koko kuri ibyo bikomere bitakize twabihakana ko atari hari icyo byica se muri iki gihe icyo byica nuko nta priorité y'ibitekerezo tubona kuri scene politique bakusevuze neza bose itegeko nshinga dufite ntabwo ari ry'umuyobozi itegeko nshinga ryatukwa itariki 26 z'ukwezi kwa gatanu muri 2023 ryatuwe n'abaturage buriya hari ibintu yakunze kujya nkoresha na demokarasi nkabivuga ngo ni process inzira ikintu cyose ni inzira yimpamya ko abaturage batuye iteko nshinga nkuko nayivuze muri 2023 bakemeza ko hajyaho ihuriro ry'amashyaka ya politiki hari igihe kizagera baba tujya kuvuga turashaka yuko iryo huriro riva kuko hari aho tugeze muri mento muri mataritsi zacu abo ngiye kuniga ijambo muri bumba barire kuko ikiganiro ni cyiza ibitekerezo ni byinshi ariko hari n'umwanya wo kwanzura ubu rero akaba ari uwo mwanya wo kwanzura tugerageza gusubiza iki kibazo ese abantu bakwirinda bate ko ibikomere bitakize bigira uruhare rubi mu buryo bakemura amakimbirane barimo tumaze gusesengura amakimbirane yo mu gihugu cya Israeli turasanga hari ibintu by'ingenzi abantu bakwiye gukora kugira ngo birinde ingaruka mbi z'ibikomere by'umutima bitakize ibyo bintu bigeze kuri bitatu icya mbere gusuzuma neza ibikorwa by'umuntu byakwerekana niba afite ibikomere bitakize ese iryo suzuma ryaba rigaragaza ko ibyo bikorwa bitita ku mibabaro y'abandi ryaba se rigaragaza ko ibyo bikorwa biri mu bukana bibaho no mu gihe bisembuwe n'utuntu dutoya cyane icya kabiri abo hanze umuntu yizera bashobora kumwereka neza imiterere y'ibitekerezo n'ibikorwa bye cyane cyane iyabo bo hanze baciye mu bisa nk'ibyo yanyuzemo icya gatatu kugenzura neza uburemere bw'ingufu dukoresha tukibaza tuti ese izo ngufu zose uko zakabaye zaba ari ngombwa mu kwirinda cyangwa kurinda abo dukunda cyangwa ahubwo zishobora gutuma turushaho kujya mu bushyamirane no mu mazi abira nagira ngo nshimire abatumire b'ingiro ikwiye ya none ku bitekerezo batanze nshimire na none mwebwe mwese mwakurikiye iki kiganiro ndabashimira kuba mwiyemeje kutarebera kandi nizeye ko tuzaba turi kumwe mu ngiro ikwiye y'ubutaha
kugira ikwiye y'ubutaha Ingabire Imakire Bernardi Rutazibwa Jean Paul Mugiraneza umubyeyi Marie Mediatrice Marcel Museminari Hervé Kimenyi bazaganira ku makimbirane arangwa muri Libya muri iki gihe nyuma yo kubaho k'ubutegetsi bw'igitugu bwa Colonel Kadhafi hakiyongeraho n'umuco watoje abaturage kutanenga ubuyobozi abaturage ba Libya ubu bahanganye n'ikindi kibazo gishya ese bakwibakamo bati imyitwarire yo kubaho ubuyobozi ariko babasha no kuvuga ikitagenda naho ubutaha mu ngiro ikwiye.